Ndabashuhuje mwese abo turi kumwe kuri iyi channel y'ubuzima yita ku by'ubuzima. Uyu munsi nabateguriye ikirungo cy'inkoko nk'uko muri buze kubibona, ni ikirungo gikize ku ntungamubiri, ku bitunga umubiri. Ibikigize nagira ngo abe aribyo mbanza mpereho: ni ibitunguru bibiri binini, karoti 6, inkoko inusu y'ikiro, seleri, igitunguru, karafu ariyo twita clou de girofle, thym, persil na laurier. Nta kindi ukora rero, urabitogosa ugakuramo amazi yayo, akaba ariyo ujya utekesha, agasimbura icyo bita Maggi twagiye twumva kenshi ko ari mbi cyane ku buzima, kubera ko ibintu badukorera mu nganda usanga byinshi bagenda bongeramo, bongeramo, bongeramo ibintu. Birya bintu nibyo biri kudutera ingaruka nyinshi n'uburwayi bukomeye, ubwinshi butera bujyana no gupfa. Harimo amadiyabete, harimo amakanseri. Nta kundi wabyirinda rero, ni ugufata ibintu bisanzwe, ibyo dusanzwe tuzi, karoti bihingwa ukaba uzi aho biva. Naho ibyakorewe mu nganda, ndakurahiye, birasenya, bisenya umubiri wacu. Niba rero wifuza kubungabunga umubiri, nta kindi wakora nyine, wabyikorera nk'uko nguko. Mu by'ukuri rero nta kindi icyo baziza iriya cube Maggi dusanzwe tuzi, ni uko nyine yo muri ibyo bashyiramo harimo icyo bita glutamate ikoreshwa ku bushake kugira ngo yongere umubyibuho w'imbeba. Wibaze rero nawe iyo ubiriye uko bigenda, bizana umubyibuho, atari n'umubyibuho gusa, ni wa mubyibuho urimo n'indwara nyinshi, uretse ko n'ubundi umubyibuho wo ubwawo ni gake cyane ushobora kuwugira ari wo wonyine, akenshi uzana n'uburwayi bwinshi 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 cyane. Muri byo rero nabateguriye kandi ku muherezo ntabwo maje, mukurikire mugende mutarebye uko batunganya uruhu bifashishije icyo bita gommage na masque. Mugume rero hano dukomeze tuvugane ku bindi bintu navuze muri iyi videwo. Ni ibyerekeye ibintu bitatu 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 rwose bitumaze. Nanjye byaranyishe igihe kinini, nkajya mbona uko ibyo nagerageza kose, ibyo bambwira twose, utunini, utuntu twose, mu gihe nari ntarareka ibyo bintu bitatu, buri gihe nabaga ntameze neza mu mubiri. Icya mbere cyo, ikindi nahoranaga umubyibuho urya udasanzwe, urimo no kunanirwa n'ibibazo byinshi by'ubuzima, harimo guhora ananiwe, guhora ntiyumva neza mu buzima. Ni igihe rero nabashije kureka ibyo bintu bitatu ngiye kubabwira hano. Icya mbere ni ifarini, icya kabiri ni isukari, isukari yo musanzwe muyizi. Icya gatatu kandi kigoye, nzi ko na barumuna banjye byarabagoye kubibumvisha, ariko bageraho barabyumva, ni umuceri. Umuceri rero, ibirayi nabyo birimo. Ntabwo ari ibiryo byo kuhorera buri munsi, ni ibiryo byo kwitondera, ukabirya gake gashoboka, ndetse ukabyifatira ingamba. Nagira ngo rero tutararenga hano, mwiyandikishe muri benshi, kuko hari byinshi byo kwiga, hari byinshi nize mu buzima bitewe n'ubuzima nagiye ncamo, bitewe n'ibindi byose n'iyo mibyibuho itaravagaho, bimfasha kuba nabasha kwihugura kenshi gashoboka. Nyuma rero maze kubigeraho ndavuga nti ntabwo ibi bintu ari ibyo kwibikaho, mbisabwe kandi n'abantu benshi bagiye bambwira bati nyamara ibi bintu ubigeze ku bantu benshi, kuko hari abantu benshi bakeneye izi nyigisho. Mwumva rero, mu gihe uzaba waretse vraiment, wagerageje ukareka ibyo birayi n'imiceri, iyo farini ukabigabanya, si ngombwa kubireka rwose, ntabwo ari byo rwose kubireka, nanjye ntabwo nabiretse, ariko ukabyitondera, ukabimenya ngo ibi bintu nzajya mbirya gakeya, nzagira n'ibindi nibandaho. Mwiyandikishe mwese rero, mukande hariya hatukura ha subscribe kugira ngo tuboneke turi benshi, duterane inkunga, mbone ko dufite ubushake bwo kugira ubuzima. Biradutera courage, biradutera imbaraga zo gukomeza kubahereza. Byinshi byinshi umuntu yagiye ageraho. Hanyuma rero ikindi kintu nasangije abantu kandi cyabagiriye akamaro, harimo indimu, ariko harimo n'amazi ashyushye. Amazi ashyushye mu gitondo kare, ukayanywa nk'uko unywa icyayi rwose. Amazi ashyushye rero yagiye agirira abantu akamaro, abantu baranshimira. Hari umumama umwe nawe ndumva ari kunyumva nabibwiye, yari afite ikibazo cya depression. Ayo mazi ashyushye yaramufashije cyane, ntabwo akimerewe nabi cyane, ndetse yabwiye n'abo mu muryango we bose baza kunshimira. Nanjye yaramfashije, abo tuva inda imwe bose. Uwo muco wabaye umuco, kunywa amazi ashyushye mu gitondo, nibura igice cy'ilitiro, ukazagenda wongera kugeza ugeze ku ilitiro. Bikurinda kugira inyota umunsi wose, kandi bigufasha kujya ku musarane neza, ari byo bigufasha kumererwa neza mu nda no kutabyimbagana mu nda. Ikindi kintu gishobora kugufasha kunettoya umubiri wawe, gutunganya umubiri wawe neza, harimo ail. Ail ni tungurusumu mu Kinyarwanda. Wongeramo ubuki ukabinywa. Igihe ubinyweye neza, biragufasha nabyo mu gukura umwanda mu mubiri n'ibindi byinshi byinshi byiza bya tungurusumu, harimo n'ibibazo by'umutima. Umumama nawe nabashije kubibwira, ibipimo bye kuri ubu ngubu by'umutima bihagaze neza. Nta si ukuvuga ko byakize, ariko nta kintu cyiza nko kuba wumva umerewe neza mu mubiri. Hanyuma rero tukiri aho ngaho, abafite ibibazo mwabaza, turahari, tuzajya tubibasubiza. Tukiri aho ngaho nyine, mwabonye uko dukora gommage, ndi kubibereka kuri videwo. Hanyuma rero ukagerekaho na masque. Igikakarubamba ni cyiza cyane ku ruhu rwacu, kigenda gikuramo birya ry'amavuta yagiye atindikirwa n'amata n'ibindi byose tugenda tunywa bitabasha kugenda neza mu mubiri wacu, bigashaka gusohokera mu ruhu. Abantu benshi bafite ibyo bita acné cyangwa ibiheri mu maso, iyo bakoresheje igikakarubamba kigenda kibafasha. Ugisigaho ukakiryamana, ukagisiga neza ukakiryamana. Ariko iyo ufite uruhu rwumagaye, ni byiza ko wongeraho amavuta, kuko nyine cyo akamaro kacyo kirumisha. Icyo ngicyo ni icyo kwitondera. Uko kumisha rero biba byiza iyo ucyongeraho, ku bafite uruhu rwumagaye, iyo wongeyeho amavuta. Nongere mbishimangire, ku bantu bakoresha amavuta ariya bita mukorogo, ntabwo byaba byiza, kuko ni amavuta, donc ibi ngibi ni iby'umuntu ukora ibintu bisanzwe. Ntabwo nzi icyo byabafasha mu by'ukuri, ariko ni uko mvuga ngo uruhu rwawe bwite biroroshye kurwitaho, ariko uruhu rujyamo ariya mavuta akenshi usanga rufite ibindi bibazo udashobora guhita ushyiraho. Ntabwo wavanga n'ibintu bitavangwa. Abenshi iyo bavanze usanga uruhu rwajemo ubuheri bw'umukara, kandi aribyo twirinda. Byiza rero ko wakoresha uburyo bwo kwita ku ruhu rwawe mu buryo busanzwe, wifashishije ibintu bisanzwe. Mu gihe kandi waba ukoresha andi mavuta, nabyo ukagumana ayo mavuta. Mugire amahoro, murakarama.